Halo nshuti, mudukurikiye kuri kwirinda biruta kwivuza. Turabakire kandi turabashuje mu izina rya Yesu ngo uwiteka duhire. Ni mwene siko na musaza wanyu Jackson Urukundo. Rero muri aka kanya twa tugize ngo tuganire ku byo kurya by'ingenzi, ni imiteja ndetse n'umutonore w'ibishimbo cyangwa se intonore ku babizi. Imiteja cyane cyane, reka twibande ku miteja bitewe n'uko imboga imiteja ifite kuribwa irimo ibisi, kandi yanategurwa ntitekwe cyane ngo ishe, bitewe n'uko uko tuje tuyiteka umugabane munini usanga ibyangombwa byayo bishirira mu kumuriro, noneho ku isahani hakageraho ukagezaho ubusa, ukagezaho ibi imiteja ariko itagiramo ikintu. Ariko mbere y'uko turebe uko bayitegura, reka noneho tumanze turebe icyo imariye umubiri. Imiteja ndetse n'intonore nayo birajanye. Icyo bikora, bisanura umubiri washaje, bigahereza intege ubwonko ndetse n'imitsi yumva, ubwo byoza amaraso kandi bikabuza imyanda kwibumbira hamwe. None ikindi, bikongera imyunyu ngugu mu mubiri, dore ko iyi myunyu ngugu dukura mu mboga ariyo ikomeza ingingo, igatuma n'ingingo zikora umurimo wazo. Rero mu buryo bwo kwivura, imiteja izwi neza kandi izwiho cyane yuko ari ibyo kurya kora cyane cyane mu kugabanya umubyibuho w'ikirenga. Ku bw'ibyo bikaba bikenewe ku bantu barwara impatwe, bifitemo fibre ihagije. Iyi miteja n'ubundi ikaba ifite ibyo bita inyubakamubiri. Inyubakamubiri ubwo ni proteine ariko zo mu rwego rwo hejuru. Iyi proteine yitwa lisine, ayode ni umunyu ndetse n'amavitamini menshi, birakize muri ubwo buryo. Rero niyo mpamvu muzarebe nk'abantu bakunze guteka ibigori impungure bayitekana n'ibishimbo, bitewe n'uko ibigori by'impungure ntabwo bikize muri ino lisine, ariko ibishimbo bifite iriya proteine yitwa lisine, noneho bihuye birafatanaga. Ariko ntumve ko mu miteja yuzuyemo, ikarinda abasirikare b'umubiri kugabanuka. Iyi miteja irakenewe ku barwayi ba diabete, ku bantu bafite utubyimba two mu mpyiko, kandi noneho utanadufite yatukurinda. Abantu bihagarika nabi, rubaga impande, amaraso akennye, ndetse no ku bantu barushe mu bwenge, iyo miteja yadufasha kandi ikanatuvura, yatubera ibyo kurya kandi ikanatubera umuti. Rero niba wari ubizi, kongeye kubikwibutsa, ariko niba utari ubizi nabwo ubimenye. Noneho muri gahunda igiye gukurikiraho, reka turebere hamwe uburyo twategura imiteja mu buryo bworoshye ariko bw'agaciro. Ibi byiza byamwo dusanzemo giye kuzashira ku mashiga, ahubwo tuzabigeze no ku sahane bikiri byinshi muri byo. Uyu munsi turi mu cikoni, twagize ngo turebe uburyo twakwifasha mu cikoni cyacu mu gutegura icyo kurya. Imiteja. Imiteja ni ibyo kurya byiza kandi bigira akamaro. Reka noneho turebe uko imiteja tuyitegura. Cya mbere, iyi miteja turamanze twashushe amazi yashushe. Noneho imiteja turi buze kuyishyiramo muri aya mazi, ariko turi buze kuvanga na karoti kugira ngo indyo yacu ikize. Noneho iminota ibiri. Muri rano minota ibiri noneho ngiye gutegura ibirungo byo turi burungishe iriya sosi, iriya miteja. Dukoresheje rayo ikijiko kimwe cy'amavuta yarabe kirahagije. Noneho mu birungo ngiye gukoresha mfite tungurusumu ndetse na tangahuzi ginger. Ibi ni byo turi buze gukoresha. Amavuta yari gushanirwa, noneho ni igihe cyo gushyiramo tungurusumu. Ntabwo turi bubihishe cyane,
ngiye gushira makunyu gakeya. Nono tujye gukoresha ibirungo, wahitamo ibirungo by'uwishakiye, ariko noneho nje ngiye gukoresha icyo bita bezo. Bezo nacyo ni ikimera cyiza kandi gifite ubuzima bwiza ku mubiri. Noneho imiteja yacu ira ya urabona nyine yabizeye imaze kuba icyo bita tenda, uyifashe ntabwo ihiye neza, rero nuko tuyishaka. Urafunga noneho noneho turayisuka mu birungo byacu. Uko niko wateka imiteja, ubu yatunganye bitewe n'uko ibirungo byacu byamaze kuja hejuru, byamaze kuyivanga, kandi mwibuke ko no mu mazi twasizemo umunyu. Rero aha ngaha ni byiza, ntabwo imboga twazibabaje. Uku niko wategura imboga z'imiteja wazivanze na karoti, kandi zikaba zakugirira akamaro ku buzima bwawe. Murakoze, Imana ibahe imigisha.